Muraho neza ikaze kuri chano yacu Nisha Creator. Ndizera ko umeze neza aho muri hose. Nkomeza kubashimira uburyo mukomeje kunyereka urukundo kandi mukomerezaho nyine, nimwe muntera imbaraga zo gukora. Rero ndashimira buri umwe wese wakoze subscribe, kandi nimba uri mushya ahangaha nawe kora subscribe kandi no kukazogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu tugenda dushyiraho. Rero tugiye kureba hamwe ukuntu ategura Banjia cyangwa se Bidia cyangwa se nzaba ndubaka, zifite amazina menshi. Rero birasaba ngo tubane ntagire ikigucika na kimwe. Urebe video yose, rebe ukuntu bikorwa. Iyi rero ni imyumbati yari imaze iminsi mu mazi itumbitse. Urabona ko iroroshye, tugiye kugenda tuyikora gutya. Ntabwo ari ngombwa kurenda kuko iba yoroshye cyane. Koresha intoki. Noneho bakuramo imizi gusa. Ubundi ukagenda uyinomba n'intoki kuko iroroshye cyane pe, si ngombwa blender. Urabona ko ibintu byoroshye. Rero tugiye kuyikora yose gutya, ndagaruka mbereka uko bimeze. Imyumbati yacu rero murabona ni gutya imeze, murabona ni gutya imeze. Noneho tugiye kongeramo ibindi birungo, ndaje mbibereke. So, imyumbati rero twamaze kuyitunganya, turashyiramo igitunguru. Igitunguru nabikasemo uduce dutoya. Noneho turaza gushyiramo na puwaro kugira ngo hazemo n'akabara. Ikindi turi bwongeremo, turaza gushyiramo umunyu uringaniye. Turaza gukenera n'amagi, amagi abiri. Noneho tugiye kubivanga. Ibirungo byivange na ya myumbati yacu. Noneho turaza dushyiramo ibindi nyuma. So, ni gutya bimaze kuba. Tugiye noneho kongeramo. Tugiye kongeramo agacupa amandazi gakeya. Irahagije. Noneho tugiye no gushyiramo farini, tukagenda dushyiramo nkeya tuvanga tureba uko bimeze. Rero biba ngombwa ko nkoresha intoki kugira ngo mbivange neza. Ugomba kuba nyine wakarabye usa neza. Noneho tugiye kubivanga neza cyane.
agaruka nzere uko bimeze. Rero murabona ukuntu bimeze, nyine ushyiramo ifari ni paka bikomeye bidakomeye ariko cyane, ariko nyine bitacyoroshye. Murabona ko ukuntu igipondo cyacu cyabaye. Noneho tugiye gukora uduforume, tugiye gukora shepu y'amabanja yacu. Noneho tuze duteka, tugiye gutangira kubumba. Si utuvuta dukeya kiganza ugende guca ako ushaka, ariko wirinda guca binini. Noneho tugende duha forume y'uruziga, waduha forume ushaka, si ngombwa uruziga. Ushobora no kudukora ukundi, wenda ukaba watugira nk'udukoni, cyangwa se nyine ukabiha forume ushaka, yego, cyangwa se ukajya ukoramo tujugunya mu mavuta, nabyo nta kibazo. Rero tugiye kutubumba, ndagaruka ndangije kubikora. Aha, ikindi ushobora no gukoresha amazi. Ndabona amavuta bitari kwihuta nk'amazi, ukaraba mu ntoki nyine amazi, warangiza ugafata ibyo ushaka kubumba, ukabumba uko ubishaka. Ndabona gukoresha amazi nibyo biri kwihuta kurusha uko wakoresha amavuta. Yego, iyo amazi agushizeho nyine ubwo amaze kumuka, urongera ugakora mu mazi, ubwo ni ukuyiyegereza akaba ari hafi yawe. Urabona ko ni ibintu byoroshye, nta gikomeye kirimo, biroroshye cyane. Basaba gukomeza gukora subscribe niba utarayikora, ugakora like, ugakora share ku nshuti zanyu, kugira ngo ibiganiro byacu bibashe kugera ahantu hatandukanye. Kandi nkomeza kubashimira kubw'urukundo mukomeje kunyereka. Urabona ko ni ibintu byoroshye cyane, nawe uzabitegure tubwire uko wabyumvishe, uko wabibonye. Ni gutya twakoze uduforume, murabona ko turasa neza. Noneho tugiye gutangira dukarange utakuziye ko tugiye gutegereza abanza ashye, ariko nanone ntashye cyane. Noneho tutangire tugende turambikamo za banjiya zacu. Tangira gushyiramo za banjiya zacu, genda urambikamo gake gake witonze. Ze rero tugiye gutegereza zibanze zishyira uruhande rumwe, noneho tuze kubirindira zise n'urundi ruhande. Hano tugenda dushyiramo paka zose zirangiye. Urabona ukuntu zimaze kumera, zakomeye. Naho tugiye gutegereza zibanze saza zihindura ibara, zise brown, niho ziraba zimeze neza. Banjiya zacu murabona ko zimaze gushya, zahindutse, murabona ko zirasa neza. Tugiye noneho kuzarura dukurikizemo n'izindi zose zisigaye. Murabona ukuntu zisa neza, ariko urabona ukuntu dusa neza. Tugiye kurambikamo rero izindi, ugabanya umuriro bitewe n'uko amavuta aba yamaze gushyuha cyane, noneho kugira zitaza kubaboka zigashirira zitarashya. Yego, murabona rero banjiya zacu zimaze gushya kandi zirasa neza cyane, ziraryoshye, ziri guhumura. Nawe ndagusaba ngo uzabitegure rimwe utubwire uko bimeze. Biroroshye cyane, imyumbati yonyine
nkenera igitunguru cy'umweru n'igitunguru cya puwaro n'umunyu n'amafarini gakeya, nta bindi bintu dukenera birenze. Sasa rero ndabashimiye cyane, mwabanye nanjye muri iki kiganiro, tuzabane n'ubutaha. Nzaza mbereka n'izindi n'ubundi buryo wakoramo izi banje, ariko noneho ukongeramo ibindi bintu zikaryoha cyane kurusha uko zino zimeze. Bye bye.